ndibuka tugeze Nyanza ya Butare, tukomeza twihuta tugiye Butare, ingabo zose zajyaga kumuvinga zose direction ziza mu mujyi wa Kigali, tugafungura umujyi wa Kigali, twari dufite ubushobozi bwo kubikora, tukawukubita tugafata ubutegetsi. Ariko mission ya Fande yari ugutabara abanyarwanda bicwaga. Mwiruke mugana twese twagendera ku mabwiriza. Ntabwo umugabo yari yamaga, ntabwo yaruhukaga umunota n'umwe. Icyombo buri mwanya na telefone zabagaho, ariko icyombo buri mwanya cya message za Fande zabaga zisimburana ku kanya. Waba ukigana hanga akakubwira ati mbonye message irukanka noneho uganirwa magana. Mwana ukigirwa magana akakubwira ati ahubwo mugani ka Rubamba. Waba ukigirwa ubwo navuga giye mu bice byo twaciyemo. Byo byose kwari kurwana n'abajenosideri kugira ngo arebe ko hari icyo yaramira muri iki gihugu. Inyenga bitekerezo, hari ibintu twagiraga mu ishyamba nimugoroba twitaga bipindi vya utamaduni. Bipindi vya utamaduni nimugoroba twaruhutse, abasirikare barapiye, twaririmbaga tugakina, noneho abapolitisi nk'aba bakaza bakatwigisha amateka. Bakatwigisha amateka. None abantu bakwigisha amateka nkatwe babana tutakuri mu matiku niki kuvutirika abantu umwe rakabye. Bakakwigisha amateka ya Parimutu niki. Ntabwo twabyumvaga. Ariko reka mbaho ingero zifatika. Tugeze dukuyemo ikigo cya Gabiro tugeze Gatsibo hari umuntu atambuka ati imbere yiruka, umwana w'umusirikare ibeshya ko ari haduye, ararasa. Arashe dusangana umudamu isasu ryamufashe nkaha ngaha riti. None wa musirikare namukubita cyane. Ntabwo tafanda ati namurasha accidentally, ntabwo nabimenye ko ari umusivili. Ariko arangira ngo atereka Fande ati uramubita utya, ati yewe uzi ko naba n'uyu nguyu murasha accidentally kandi abayeho. Atari kuzi ko aho tujya na muryango wanjye n'ubusange. Igisirikare kiri aho ngaho, urumva natwe imyaka twari turimo iriya myaka gani mibi, myaka 28 uri umusazi nawe. Igisirikare bavuga iki giki kiginga gusa nta bwenge gifite iki, kira tundoke dukorukiye aduyi. Tugera ahantu hitwa Kiziguro, turwana kuva mu gitondo. Kiziguro hari mu nzi z'abarundi. Abo bantu bisha abantu bamaze abantu hariya Kiziguro. None ko twakaje ubwo impunzi zahunze zagiye, turasanga abasirikare bari Kiziguro bahunze Gabiro. Uwitwa Colonel Nkundiye yaje operation headquarters yazishyize Kiziguro. Turwana kuva mu gitondo, kuva ngira ngo twatangiye kurwana nka saa 2, twabakura saa 12 za nimugoroba. Twabakura hariya mubona urwibutso rwa Kiziguro hirya y'umuhanda gutya, uturuka ino ni ibumoso bw'umuhanda, uva mu Mutara ni iburyo bw'umuhanda. Hari akantu k'akazu noneho ko turwana tuza twirukansa duca mu rugo buzu n'ubutoki, tugira ku kazu hasimbukamo umwana w'umukobwa muto, afata umusirikare wacu, mufata urara rumaraye, twabona umusazi. Ariko ubwo kakamuruma afite amabere arenda guturika. Uko arimo umusirikare niko avuza induru, munyeke mwagapamwe, mwanyeke umugabo, mwanyeke umuryango. Umwana yasaze, turafata. Inyuma ye hari ubugabo butatu bwo bwapfuye kare. None ubwo bukajya bwongorera bukatubwira ngo mutubabarire nimuduteme muturase. None ko twagafashe wa mwana ukuntu yafashe wa mukobwa n'abandi basirikare baramufasha. Inyuma yanjye hari umwana mwene wabo ngira ngo umukobwa yabonye. Amubonye wa musirikare aricara atangira kurira. Umukobwa agira atya, tubona zambaraga acitse intege agiye hasi. Za mwana uyu ninde? Ati ni mushiki wanjye kwa data wacu.
noneho dutangira kubaza babagabo batatu kare turabaza ati habaye icyano bati baratwishe baratumaze batuye umukobwa ejo bamwatsa uruhinja rwe bata ku kizu fushira uruhinja umuryango wa seruko wose bawumaze iki ukumva n'ibisazi ukumva ntago bishoboka ariko bareko turwana aho ngaho ku kajagari k'intambara kumva impumuro itameze neza hano se arahumurike umwe muri abo ngabo baratubwira ati kiriya cyobo mureba hariya ruya rwibutsaho ruriya rwa Kiziguro ati niho bajugunya abantu bose ato batemaga bose n'abandi bazima ati harimo n'abantu bazima dukomeza twirukanga turwana naduyi tujya Kiramuruzi tubwira abasirikare bamwe muraraho mu gitondo muze kureba icyo cyobo ko twamenye jenoside twikomereza turigendera mu gitondo cyaho Colonel Bagaba akajya duhamagara ati dukuyemo abantu bazima dukuyemo 3 dukuyemo 4 dukuyemo 5 ariko urumva nk'umuntu utabirimo nabwo twabyumvaga afanda duha message aratubwira ati hari ahantu barimo kwica abatutsi benshi ahantu hitwa Karubamba muganeyo tujyayo umusirikare wacu wagiye Karubamba nani kinyarwanda neza yarazi yageze yatangira kuvugishwa avuza induru ati je ibintu mbonye ahanga biragatsindwa n'Imana mwabaze niki ati ibintu mbonye biragatsindwa n'Imana ati turasaba gendarme ati bari rukanse ati n'intera hamwe nyinshi cyane atiragiye ariko abantu babamaze ati niba hari imodoka mwabona aho ngaho mupfe kuzohereza muze mutabara aha ngaho dushakisha imodoka bwari bufashwa aho ngaho tugohereza Karubamba mbonye abantu bavuye Karubamba abantu mwe iki gihugu kirakomeye pe ubundi abasirikare barapiye uri abazungu baroroshye cyangwa se baritetesha ngo yagiye Iraka yagaruka ngo yasaze ngo yahuye na depression ukibaza arapiye kuki tutasaze ibintu babwira ni bibi ntabwo byari ibintu byo kurebwa n'amaso yawe ngo ubuhumeka ubukivuga ubukigenda ubugitekereza ni bibi mwumve ngo ni bibi nkuko umuntu wese kibi cyane ku isi kareba abantu kafuta mana yanjye ibi ni biki Kiliziya bakagenda bakayisambura hejuru bakayikuraho amabati munsi nkaha bakahacukura bagacukura aho mashini gani ziri za mitarayezu bakazinyuza munsi y'itafari hasi ku buryo abantu bari bagiye mu Kiliziya bose barwanye bananiraniyemo kugira ngo babakuremo rero bacukura imyobo imyenge myinshi bagacishamo za mashini gani zipepeta hasi bakuraho amabati hejuru bakarupingamo za grenade barashira muri Kiliziya hano bose barabatijwe ni ba Jean Baptiste ni ba Joseph ni bande muri Kiliziya yewe nabuze no mamagara nafande nabuze n'ururimi mubwira kuko naracanganye kwemera nk'umusazi navuze induru gusa umugabo akaberwa icyo mubwira kuko mu buzima bwanjye nicyo kintu nabonye niyo image yangiye mu mutwe kandi wanganagurikamo biragoye turahava tugira Kayonza ndibuka mu gufata Kayonza wari umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda icyo gihe Bizimungu abwira uwo witwa Nkundiye amubwira ngo ndavuga mu magambo ye ngo umuhanda abahutu basigaranye ngo n'uwo ni umuhanda w'igihugu kuva Kayonza ni Rusumo Cyanika inkotanyi zarayifashe Gatuna inkotanyi zarayifashe Kagitumba inkotanyi zarayifashe izo ni supply route ziza mu Rwanda none ngo umuhanda aho kuvuga ngo umuhanda w'u Rwanda dusigaranye kutugemurira ni Kayonza ati n'umuhanda w'abahutu aturahava ujyane n'Inyenzi ubwo afane nawe hari message yaduhaye natwe amabatayo yarari aho ngaho nayo ikomeye
so kuvuga ngo ninde uhakura undi mu minsi ine turahabakura tugana nuza nka Kayonza hari komine ngaruka nimugoroba nsanga leta bagire bari kuri paruwasi ya Mukarangi. Uno mugabo yicaye munsi y'igiti, bagire yicaye munsi y'igiti arimo ararira. Jewe nkareba abantu baryamye mu mbuga ya paruwasi ya Mukarangi benshi cyane, benshi. Hejuru yabo hari umukobwa cyangwa se umudamu, ngira ngo nibwo bari bakimara kumwica, wari wambaye ikanzu ya zebra munini mwiza, ariwe numbi bashyize hejuru y'abandi bose. Noneho umugabo ararira. Jewe ngaza nsakuza mbaze abasirikare n'abantu bose kuki mwabaryamishije ahangaha. Mbaze abasirikare bo kwa leta bagire kuki abantu mwabaryamishije ahangaha. Umwana umwe arambwira ati atafanda abantu bose babishe. Niki? Ati babishe imegi ya Karubamba, noneho imegi ya Mukarangi yo umutwe wangirikira kimwe. Kwibaza iki gihugu kiri mu bantu ki noneho ukatangira kwibaza ngo ariko iki nicyo gihugu cyacu twabwiwe cy'amata n'ubuki, kuko ababyeyi bacu bagiye batubwira ngo u Rwanda ngo rutemba amata n'ubuki. Iki nicyo gihugu twabwiwe, iki nicyo gihugu. Ni henshi ariko reka mfataho habiri. Aho rero hanyeretse ubugome iyi jenoside yateguranywe bwari bubi. Imana yagomba guhemba iki gihugu, ikagihemba umuyobozi nk'afande ugomba gufata biriya byemezo yafashe. Kuko iyo tugira umuyobozi ujenjeka, nyamuneka abantu bari bafite umujinya. Abantu barakina n'ibintu kuvuga ngo amenya ngo Dradrome ngo isingwira hari isise, iyo sise ntabwo yari hari abandi bicwa. Abantu bari baneshejwe twabarushije imbaraga. Fari yarirukaga yarakinagiraga nk'inyamaswa ku musozi. Ndira hamwe zari zitangiye kubibona ko bitoroshye. Ariko Imana icyo yakoze abayemera cyane nuko yaduhaye umuyobozi uvuga ngo ibyabaye kambyita uko abarokore babyita ari abakristo, yenda nubwo n'abanitekerereza uko wanjye, ariko kambyita uko babyita kuko byise gutye byaba byiza. Baravuga ngo hica Satani nabwo hica Imana, ariko bakavuga ngo Imana ngo ugira imbaraga nyinshi. Imana ngira ngo yaravuze iti Satani ukoze ibyawe hagararaho, ngiye kuzana umuntu nshyira ahangaha yongere ahumuriza aba bantu, yongere abagarure ibubuntu. Mugabo arahagarara fata icyemezo aravuga ati ubikora wese arabizira. Kandi koko sika benshi babikoze barabizize. Ubwo impamvu ngeze aho ngaho rero twarebye uko yateguwe, uko yashakiye ibikoresho, uko yakozwe, turi kuko uyahagaritswe. Uri niho turimo turahagarika genocide. Irahagarikwa mu gihugu cyose, bitari ku bushake, bitari ku neza, bitari ku kwinginga. Amahanga arebera afite imbaraga yadutereranya yatwihoreye. Ndibuka tugeze Nyanza ya Butare, tukomeza twihuta tugiye Butare, Fana araduhamagara aratubwira message yabonye, mufungiraho. Twari bake, twarwanaga n'abantu benshi, twarwanaga n'igihugu cyose. Mufungiraho mugeze mujye kurokora abantu bari Kabgayi barimo barashira. Tugiye Kabgayi, guverinoma y'abatabazi niho yari yarahungiye. Kabgayi hari umuntu batubwiye witwaga ngo ni Gasirikare mu mihigo yari yarakoze, yarakuriye intera hamwe aho ngaho. Yari yakoze imihigo yo kwica abatutsi 100. Umusirikare wa RPA wamurashe tugere Kabgayi, yamurashe amaze kwica 99. Abuze umwe kugira ngo uwo Gasirikare niwe wujuje rya jana yashakaga. Kabgayi ukareba kandi kikuyobera